ubuzima nta kibazo reka duserebre tunezerwe komeza ibirori byera wari uzi ko ibirori byera bihari wari uzi ko ushobora kujya mu birori bivuga ibyiza wari uzi ko ushobora gutaramira ahantu hareba amakuru meza ku bandi wari uzi ko ushobora kuba mu birori bitari mu ishari wari uzi ko ushobora kuba mu birori bituma abandi bazamuka wari uzi ko ushobora kuba mu birori haleluya byo guhimbaza Imana ukaba umuntu wiyeguriye Imana ukaba mu birori bene data abantu bazi ko gukizwa ari ugucupira ari ugusaza ari ugucuya oya fraîcheur.com zero blessure nabona baregeremo muri ruhande ngo fraîcheur.com zero blessure Yesu ntabwo akuraho makeup Yesu ntabwo akuraho bote iyo utashiraho makeup iyo nta kintu washiraho ariko ubwiza yakuremanye ntibusanzwe uri ishanga ryera uri umuntu haleluya ufite Imana urakizwa ukambara grife bikemera ariko ngiye kwicara no kabyarama urakizwa ukajya ugira umushatsi ngo comment ça va comment vous allez kandi urakizwa ukajya mu ijuru haleluya komeza ibirori byawe bigize gute byera ubikomeze ujye muri korari umuziki uteremushe uvuga ibintu bihimbaza Imana ariko wibuke purpose y'Imana ku buzima bwawe Bibiliya ivuga ngo kuko turi abo yaremye aturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo turi abo yaremye ntabwo ndi umuremyi hari uwandemye I'm accountable to him ngomba kuba accountable ku wandemye simfite gukora ibyo nshaka ahubwo nzakora ibyiza ariko bimuhesha icyubahiro umubiri wanjye si uwo gusambanisha umubiri wanjye ni uwo kumuhimbaza umubiri wanjye ni uwo kumushyira imbere umutima wanjye ni uwo kumwiyegurira fraîcheur haleluya ndashaka kugira ngo fire and fun in Jesus Christ there's fire and fun ndashaka gasubiremo cyane ngo fire and fun God bless you reka dusenge niba wifuza kwakira Yesu si ngombwa ngo uze imbere aho wiyicariye hose waba uri online waba uri hano turashaka kumwiyegurira Yesu ukiza kandi azagutwara no mu ijuru uzi ukuntu mu ijuru ari heza uzi ukuntu mu ijuru hazaba harenze hano uzi ukuntu mu ijuru hari inyanja y'ibirahure uzi ukuntu mu ijuru patakuwa moto pale haleluya bizari grave ntabwo nabumvise rero barabivuga bizaba ari byiza shaka iriya nyanja y'ibirahure bino abantu banga ama dress code birirwa batunegura ngo ama dress code mu ijuru hari dress code mu ijuru biko fraîcheur moya propre reka dusenge subiramo aya magambo uti mwami Yesu ndi imbere yawe turashimira Imana ku bwawe turashimira Imana ku bwa ministere yawe turashimira Imana kubw'umurimo Imana yaguhabaye ikaguhamagara uyu mwanya hano twituri mu mbabarire dufatanye abakunzi be bose nanjye ndumukunzi dufatanye twese twaje gushigikira twaje guhagarara nawe let's celebrate him you can do better than that wabikora neza kurusha gutya haleluya nanone nagira ngo ngire abavandimwe mwese duteraniye hano noheri nziza icyo nkundira umuziki n'abantu batarebana kuko umuziki barawubyina tu mushobora kuba mwicaranye mutarebana ariko umuziki waza ukawukata ntabwo bikunda ko wapinga mugenzi wawe hari umuziki ndakwinginze niba uri hano usuhuza umuriri buryo ari bumoso uvuga kuko umuziki uraha turagendana tu noheri nziza mfite iminota mikeya kuko twaje kubyina twaje guhimbaza Imana twaje guserebra bwa Christmas rero mwakoze cyane kuri privilege nta kindi cyatuma mbasha guhagarara hano nta n'ikindi cyamuje n'umukozi w'Imana uretse Yesu Kristo umwami wacu waduhuje waducunguye wadupfiriye haleluya turashimira Imana ko uyu munsi sibwo yavutse nta nubwo iyi tariki rwose ariyo yavukiyeho ariko ikintu cyose tuhamanya nuko yavutse kandi uyu munsi ukaba uri muri kalenda kugira ngo tuwuhimbarize bw'Imana hamwe dufatanye guhimbaza Imana kuko ari noheri rero ngiye kwihuta hari umugabo witwa Balamu n'umugabo yigeze kwishurwa
yishurwa amafaranga, yishurwa ibihembo, baramupropoza ibihembo, bamuha amakontra akomeye cyane kugira ngo ajye kuvuma ubwoko bw'Imana bwa Isirayeli. Ariko ngo bigere hagati agiye gufungura umunwa gato ngo avume, asanga yatanze umugisha. Ndashaka kukubwira ngo uyu munsi n'ibyendaga kukuvuma ntibizakuvuma kuko uri umunyamugisha. Haleluya. Agera imbere gatoya, ndiho ndavuga kuri Noheli nihuta, umunsi w'ivuka rya Yesu. Agera imbere gatoya mu kubara 24 ku murongo wa 17 aravuga ati ndareba ariko ibintu ndi kureba ntabwo biri hafi cyane. Uwo ndi kureba ari kure kandi ndamwitegereza cyane nkabona ntabwo ari bugufi bwanjye, atari kuwo nguwo. Haleluya. Ni inyenyeri. Haleluya. Turashimira Imana ko Kristo mu buzima bwacu ari inyenyeri. Balamu yarabirebye aravuga ati ndi kubireba koko, ariko nubwo ndi kubireba simbireba hafi. Ndamwitegereza ariko sindi kumubona bugufi. Ariko nyuma haza kuza umugabo witwa Bowazi. Haleluya. Muri Rusi aravuga ati nubwo ni koko ndi umucunguzi wanyu, ndi umucunguzi wanyu, ni koko hari icyo nabamariye, ni koko hari icyo nakoze, atari ko hari umucunguzi wa bugufi. Balamu yabirebeye kure, ariko Bowazi aravuga ati hari undi utari jyewe, nubwo nanjye ngerageza, nubwo nanjye nkora, hari umucunguzi uri hafi, hari umucunguzi wa bugufi, uwo ni Kristo Yesu. Mumbabarire tumukomera amashyi umwami wacu wahamagaye Israeli ngoni, ushobora gutuma dukorera Imana mu buryo bw'ubu ngubu, ushobora guhamagara umuntu ukiri muto akamushyiramo indirimbo, akamushyiramo farumasi. Haleluya. Ndashimira Imana ko yagiye kwiga farumasi. Imana ifata farumasi iyishyira bugufi. Come on church, nanjye bago church, ariko twese hamwe mureke tumuserebure ko farumasi nyayo yarabonetse. Yagiye kwiga farumasi ararangiza, ariko Imana ireba umuntu wayo, ireba amasezerano. Sinzi aho ababyeyi be bavuganiye n'Imana, n'ibyo nawe yavuganye n'Imana. Iravuga ati ariko iyi farumasi kuki bazajya bajya gushaka imiti hirya no hino? Wafata imiti nkayitereka muri we, wafata imiti nkabasha kuyibika muri we, wafata imiti nkayimubikamo, yaririmba akavuga ngo yarakwimanye abantu bagakira, yavuga tugumane abantu bagakira, yavuga ngo turi ku migezi y'i Babuloni ngo twicaye tukarira dukumbuye iwacu abantu bagahembuka. Farumasi yari kure. Haleluya. Imana yitereka hafi, imuha agakiza, imushyiramo ubuntu bwayo. None nanjye uyu munsi ndi umubeneficiyeri. Haleluya. Ababeneficiyeri nkanjye bakomere Imana amashyi menshi. Haleluya. Yesu ashimwe. Umugabo witwa nanone undi witwa Mika, Nahumu. Muri Nahumu profeti, umuhanuzi Nahumu we nawe yabivuze neza. Aravuga ati mu mpinga z'imisozi ndareba ibirenge by'umuntu uzanye inkuru nziza, ni inkuru y'amahoro. Bene data, Yesu yageze ahantu uretse abantu babitubwirije nabi, uretse abantu bagenda bamwicira izina bakamuvuga nabi, ariko Yesu ahantu ageze haba amahoro. Ngo ndareba mu misozi miremire umuntu uzanye inkuru nziza, atari ko iyo nkuru nziza ni inkuru y'amahoro. Arangije aravuga ngo yewe Yuda we, komeza ibirori. Imana yacu ni Imana y'ibirori. Niyo mpamvu uyu munsi kuri Noheli twaje muri ibi birori, tuje guhimbaza Imana, tuje kuririmba izi ndirimbo z'amazamuka tunezerewe. Dukomeze ibirori, ariko ibirori byera. Yuda we, komeza ibirori, komeza uze uvuge uririmbe, ariko ibyo uririmba bibi byera, ibyo uha abantu bibi byera, ibyo utanga mu bantu bibi bakomeza, bibi ibintu bizatuma baramuka bakomeza bagatera intambwe bagakomeza. Yuda, komeza ibirori byawe byera. Uyu munsi kuri Christmas we are celebrating, hari ibirori byera. Ibi birori atari byera birera cyane. Niyo mpamvu twaje guhimbaza Imana mu ndirimbo, ariko hari n'abandi batandukanye batanga amakuru meza, bakomeza abantu, bafite amagambo atuma abantu basunika bakomeza. Turashimira abaramyi Imana yaduhaye. Imyaka myinshi twasenze Imana, twari dufite ubushomeri bw'abaramyi muri iki gihugu, abantu bahimbaza Imana twari tubafite bakeya, ariko nanone dufite ubushomeri bwinshi muri gospel. Ariko igihe kiragera. Haleluya. Imana iduha abantu tuvuga ururimi rumwe, Imana itugirira neza, iduha abantu baririmba tukumva, bashobora kumenya ibikomere byacu, baririmba bigakora kuri bya bikomere byacu,
tugahinduka tukagubwa neza. Ibirori byera birakomeje. Yewe Yuda, komeza ibirori byera.